bagendamo. Ubwo uzi ukuntu biruka ko nta muntu wabasiga? Kandi koko ngo ntawe ujya. Ubwo uzi ko nta muntu wabasiga usibye amaboko y'Imana yabagucisha mu biganza, ugabaca mu myanya y'intoki? Ubwo uzi igiti bahereza abantu? Ubwo uzi ukuntu umunani ari kureba aya turebaga mu mutwe, nubwo twagendaga nk'umuhashyi, nubwo twagendaga nk'abatata? Ubwo uzi ukuntu bimeze? Ngo uwa mbere araza avuga inkuru y'incamugongo, aba Abisirayeli barati karabara. None ubu twajyaga he n'imyaka tuzengurutse Seyiri n'umwaka turushye koko? Twajyaga he? Byagendaga bite? Mureke mbabwire, hari ikintu kikubaho uri muri iki gihugu ukajya wagira utumana wankuriraga iki mu gihugu. Ndabeshye? Ndabeshye? Banyamugenzi ukuri, ndabeshye? Hari ikintu kikubaho najyaga he, navaga iyo nigumira hariya n'ubundi ko mbona none natangira humvikanya ko ntabyo nahuriraga na gutya. Haleluya! Sema haleluya! Ariko rero ngo muri ibyo byose, amen. Amina. Ngo abagabo baraza, baraza n'abandi baraza. Yesu nashimwe. Bose bagenda bavuga inkuru mbi. Ngaho habonekamo abagabo babiri. Haleluya! Habonekamo abagabo babiri. Abo bagabo babiri bari bafite n'ibimenyetso bigaragara. Yesu nashimwe. Haleluya! Ngo harimo umugabo witwaga Kalebu, hakaba n'umugabo witwaga Yosuwa. Haleluya! Ngo abantu ubwo bazengurutse muri icyo gihugu bagitata, ariko baragiye bagushakira imbuto nziza. Haleluya! Bagushakira ibintu by'ibintu, harimo ibibuto ntazi amazina, by'ibintu bibumbye neza, ibintu by'ibipoma ariko biri ku bishami. Haleluya! Yesu nashimwe. Haleluya! Ngo Mose ari nk'hariya nkakitekereza, kuko abatasi baje bavuga n'ubundi babishe. Ubwo bari guhindura ibintu 10 bavuze, abantu 10 bari bavuze, sibyo? Bari kubihinduza iki usibye ibimenyetso? Amen. Ngo barangije baza babikurura. Haleluya! Ngo baza bakurura imbuto nziza, ngo baza bakurura ikintu cyiza cyose bahabonye cyitwa imbuto. Amen. Amina. Ziriya mbuto nazo zifite icyo zisobanuye. Haleluya! Amen. Sema haleluya! Ngo baza bazikwega, ngo bamajije kuza ngo bazirambika imbere ya Mose. Haleluya! Ngo bazigejeje imbere ya Mose, baravuga ngo: "Reka natwe tugire icyo tuvuga, Bisiraheli mwese." Haleluya! Abisiraheli mwese, murabe mutwumva. Amen. Haleluya! Abisiraheli mwese, Yesu nashimwe, ari ku ngoma. Haleluya! Ati: "Ni ukuri ibyo abagabo 10 bavuze nibyo." Nibyo. Haleluya! Ibyo abagabo 10 bose bavuze Ni ukuri. Eh? Aya, hariho arateguye. Ibyo abagabo 10 bose bavuze nibyo. Iki gihugu kiratoteza, kirababaza, ariko kirababaza, kirimo ibintu bikabije. Noneho harimo n'ikintu bita uburozi, umurozi uteye ubwoba. Harimo buri kimwe. Rwose ikirere cyaho kirafunze, kiradanangiye. N'isengesho kuzamuka biragoye, no kwinjiriza umunsi Ntibishoboka. So, biragoye. Biragoye. Bisaba intwari. Ntibishoboka. Rebo, haleluya! Aravuga ngo: "Rero nimureke babwire." Haleluya! Yavuganye natwe turi muri uru rugendo. Haleluya! Atubwira ibyiza. Haleluya! Yadutumye ngo tuza tubabwire. Haleluya! Ngo tuzabarya nk'abarya imitsima. Ubugari. Tuzabarya nk'abarya imitsima. Bariya banaki tuzabatsinda, ntacyo bazadutwara. Haleluya, haleluya! Ntacyo bazadutwara, tuzabarya nk'abarya iki? Ubugari. Insima. Haleluya, amen. Tuzabamiragura nk'abamiragura itsima. Haleluya! Kandi tuzabaneza munesha umuntu umwe. Haleluya, amen. Amina. Abagabo bavuze bose bahita bareba, ariko ko ari ibyo we. Haleluya! Amen. Imana yacu igikora akantu. Amen. Haleluya! Sinahita nkomeza ku buhanuzi Imana yahise izanira Mose ako kanya, ariko nari nje kukubwira ngo imbaraga zawe zo kuva cya gihe, haleluya, wari ufite uva mu gihugu, wongere uzirikane Imana, wongere uyinginge izikoherereze, ukomeze urwane, kuko ntabwo urarenga aho ukwiye kurwana, uracyari ahantu ukwiye kurwana. Haleluya! Muri iki gitondo wongere wibuke ko uri ahantu ukwiye kongera kurwana. Amen, haleluya. Ariko ngo abakiri aho ngaho, ngo Imana ihita ifata ukuboko. Haleluya! Ngo: "Karebu." Haleluya! Yambwira ati: "Karebu, tega amatwi." Haleluya! "Tega amatwi, Karebu. Ndi Imana ivuganye nawe ko nzakukura." Ndakugabiza iki gihugu nkakiguhamo gakondo yawe. Manza mudasoma Bibiliya. Haleluya. Amina. Ko nzakugabiza iki gihugu nkaguhamo gakondo yawe. Haleluya. Iyawe biraba muri Yesu aravuga ngo iyawe n'iy'abana n'iy'urubyaro rwawe rwose. Haleluya. Yesu nashimwe. Reka dusenge basi. Amen. Yesu ashimwe. Kandi Yesu nashimwe. Ngo rero ngo Imana imwemerera gakondo uwo munsi, reka duterukanka basi. Ngo ariko imwemereye gakondo, ngo baragenda bamaze kwambuka inyanja itukura. Haleluya. Ngo Imana iraba ngo kuva ubu uyu munsi mbakuye no ku bigugu, mbakuye kuri manu. Haleluya. Mbakuye kuri manu, ku bintu mwajyaga biturutse mu ijuru, nta muzongera kubirya, ahubwo mugiye kurya ibindi bintu nababikiye byo muri iki gihugu. Haleluya. Ngo aragenda agera mu gihugu, ngo bagabanya abantu bose. Haleluya. Ngo bagenda babaha umugabane umwe, umugabane wa Rubeni, umugabane wande, bose bagenda babahereza imigabane. Ariko birangije, ngo nyuma y'ibyo ngo Kalebu baramwibagirwa, bibagirwa kumuha icyo Imana yavuganye nawe. Yosuwa aramwibagirwa, kandi barabivuganye nawe bari i Kadeshi Baruneya, bari kumwe, abizi ko bahamije Imana. Amen. Ngo uyu mugabo yaragiye, ngo aragenda aratuza, asenga Imana, ngo imyaka 40 irashira. Haleluya. Atarabona gakondo yiwe, ngo yibereye ahantu nyine yumva ari mu mahoro, ariko atarabona ikintu Imana yamusezeranyije. Amen. Netanyahu ngo Imana yacu ntabwo ibeshya. Haleluya. Kandi ikintu Imana yacu ntabwo yibagirwa. Haleluya. Haleluya. Yemwe abibutse Uwiteka mwe. Haleluya. Yesaya 62 umurongo waho wa 3, ngo yemwe abibutse Uwiteka mwe, nimugatuze, nimukamuhwemere, ngo kugeza igihe Yerusalemu uzahindukira ishimwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwoko bw'Imana muri aho. Haleluya. Amen. Rero ngo uyu mugabo ngarangije, ngo igihe kimwe ngo kigeze, ngo Yosuwa ngatumiza inama ngo ngari igihugu cyose, ngo rero twagira ngo tujye kwibuka ibintu Imana yakoreye kuri Yorodani, ariko ibyo bintu Imana yakoreye kuri Yorodani turabyibukira mu gace kanaka. Rero dutumiye abantu bose. Ngo Kalebu akibyumvise, ngajya ngo reka njye kwisabira ikintu cyitwa gakondo yanjye. Haleluya. Ngarangije aragenda mu muco mwiza w'abasaza, ngatera akaboko, arabati rero nasabaga ijambo, ngo bararimuha. Ngarangije ngo se Yosuwa we ntabwo kinyibuka? Ati karabaye, ntabwo nyibuka. Ati ntabwo nyibuka Imana ivugana natwe. Haleluya. Imana ivugana natwe tuvuye gutata igihugu. Amen. Haleluya. Uranyibagiwe aka kanya twambuka Tanzania tujya kwinjira muri iki gihugu, urabyibagiwe, urabyibagiwe tugeze na Konde, ibintu Imana yavuganye natwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Yesu we, urabyibagiwe? Aravuga ati ni ukuri ibyo uvuze byose ndabyibuka, ariko ntabwo ndi kukwibuka. Aragira ati rero ni njyewe Kalebu wasezeranyijwe umugisha. Haleluya. Ese ashimwe. Amen. Ese ashimwe. Haleluya. Amen. Wasezeranyijwe iki? Umugisha. Umugisha. Ati rero umugisha Imana yasezeranyije narinje ngo muhabwe. Amen. Ati none umugisha wasezeranyijwe hajya witwa hajya ni iki? Ati Imana yasezeranyije ko ngomba gutura ahantu hitwa Heburoni umugabane wanjye. Ati Heburoni tubwo nihera. Ati muzane ibitabo turebe Heburoni. Ati Heburoni nahari mu bitabo. Ati rero njye ntabwo nibagiye isezerano ryanjye, ntabwo nibagiwe uko hitwa, ahubwo aho hantu uko bimeze hahinduriwe izina, kuko iki gihugu cyarafashwe, ariko interahamwe z'iki gihugu zagiye kuba muri gakondo yanjye. Haleluya. Rero nubwo zagiye kuba muri gakondo yanjye, zahinduriye izina bahita Ikiriyataruba. Haleluya. Hatuye ikigabo cyitwa Aruba, kiyahindurira izina kitakiyita Ikiriyataruba. Haleluya. Ngo rero uwo ni umugabane wanjye, iyo ni Heburoni yanjye. Haleluya. Haleluya. Ndabivuze ati wa mugabo ni ukuri ndabyibutse. None ko nteye agahinda, urajya kurwana n'ibyo bihanyaswa, urajya kurwana nabyo koko? Kareba arabyumva ati none umbonye nzi koko. Mureke mbabwire ijambo twagendereyemo byatumye nanarisoma. Haleluya, Yesu nashimwe. Harimo ijambo rivuga ngo haleluya, uko imbaraga zanjye zari ziri cya gihe, uko imbaraga zanjye zari ziri cya gihe nyinjira muri iki gihugu, na n'ubu niko zikiri. Ntabwo nigeze acika intege. Haleluya, ntabwo nacogoye gusenga. Haleluya, abo bagabo Imana izabangabiza. Biraba ngo amwemerera kujya kurwana n'abo bagabo, ngo ariko abo bagabo bataratangira urugamba rwo kurwana, ngo basoma amateka ngo y'umuntu uje kubatera, basanga ni umugabo wambutse n'inyanja n'ibirenge n'amaguru. Haleluya, basanga ni umugabo wari umwe wafashe ku isanduku, basanga ni umugabo wari umwe mu banditse ku mabuye. Amen, haleluya. Ngo bamarije kubona ibyo byose, baravuga ati rero duhunge. Ngo barahunga, bamusigira gakondo ye, ayibona nk'uko Imana yari yarayimusezeranyije. Ni ukuvuga ngo Imana ntabwo ibeshya. Haleluya, inzira zose byanyuramo, nubwo byagenda bigorana, nubwo wabona rwose biri kuvunana, ariko uko byagenda kose wowe ugira gusenga ntuzacika intege. Imana yacu ntabwo ibeshya. Haleluya, dusabye ijambo ushaka ko dusengeramo, hanyuma tugasoza twitahira. Amen, Yesu nashimwe. Amina. Dusomye ijambo rya Daniyeli ritwereka uburyo yasenze agakutuza. Amen. Niko wenda nawe wasenze, niko ibihurimo bimeze, niyo masengesho yawe urimo urasenga amwe ukiyongeza andi. Mana, wambwiye ko nzava aha nkajya aha, wambwiye ko uzabihindura gutyo ukabigenza uku, wambwiye ko uzahindura ibihe n'ibi byose, none Mana biteye gute? Haleluya. Rero Imana ntabwo ibeshya, ikorera mu gihe. Muhaguruke dusenge Imana. Uratuma nicara. N'amarira babura. Oya ntayo we! Oya ntabyo! Ibi bintu mwebwe mubona mwirwa muzengurukana n'aba bagabo, imitima yarahagaze. Mbatangariza amakuru y'uko iyo ngiyo Iyo ngiyo. ntaba ariyo. Ahubwo mva amakuru mfite yaho nizeye, ntagomba kujya kubaza, ntanashidikanyaho. Hazabaho kuramya no guhimbaza Imana gusa. Rero ntabwo ndindira kujya mu mwuka ngo mbaze Imana ngo hazaba iki. Ayo ndayazi. Ay'impamo. Ntabwo nindira kwerekwa ngo mbaze Imana ngo ejo bizagenda bite. Ntabwo nzana hazabaho kuramya no guhimbaza Imana gusa. Ijuru inamira Reka mbabwire maranye iminsi ikibazo nariyumanganyije, ariko aho bigeze Birananiye. narigengesereye ngo ntamenye ibanga, ariko aho bigeze Ayiwe naramaramaje kumukunda. Naramaramaje. naramaramaje kumukunda. Kera ningira inka nzagukamira. Itangaza nzagukamira. Azagukamira. Wamugabiye ko ntaza. Kera ningira inka. Nagira inka azagukamira. Yazamugabiye. Yarakwiye Ariko reka mbabwire, mu gihe gikiri kubaka ibiraro, ukamugurira amazi utazicwa n'inyota.